Yego rata Vida, nanjye nibyo nabwiraga mama Gasikiri. Uzi kiriya kinini gifite urutwe nk'urwa Gasikiri, iyo wakinyweye kikagufata, kiragukora, kikakugoronzora, kikakugoronzora, ibintu byose kikabigira gutya. Kiriya kinini wowe banywa bafashe muri kositara, kikagukaraga, kikagukaraga, kikagukubita hasi nk'umurwayi w'abadayimoni. Wari nkawe wakinywa? Niba ni ikigo kigukaraga kikagukubita hasi utarakinywa. Abandi barushywa no kugenda bakipimisha, abandi babiretse. Icyorezo cyitwa SIDA kimaze kwararika imbaga, abandi barushywa no kugenda bakipimisha, abandi babiretse. Icyorezo cyitwa SIDA kimaze kwararika imbaga, ndabwira abatajya bajyayo kugira ngo mujye kwipimisha. Alo, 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 alo! Itangazo, itangazo! Yemwe abantu batuye muri uyu mudugudu wa Gaju Comedy, turabamenyesha ko saa 9 ari ukujya kwipimisha virusi itera SIDA. Ndasubiramo, SIDA imaze kwararika abantu imbaga nyinshi. Kubera ko mutajya kwipimisha ngo mutangire mufatire imiti ku gihe, abantu benshi murashize, murarangije, cyane cyane urubyiruko, harimo abitwa ba Migozi. Mugira va mujya kwipimisha abandi bantu. Ko Mana yanjye koko, Gaju nzamugenze gute? Mana ishobora byose, wenda nubwo nkorera aho nakoresheje agakingirizo, ni ngombwa ngo ambare mu barwayi ba SIDA? Mana yanjye, kiriya gicucu ntabwo gifite ubwenge, ariko buretse ndaje ndacyereka. Uranyumvira? Niko Gaju wa gicucu, hagarara aho ngaho wa mbesire. Wowe uravuga ngo ndi umurwayi wa SIDA, uragenda utanga itangazo umbara mu barwayi ba SIDA. Umva nkubwize ukuri, ntabwo wampimye ngo nanjye. Ibeshye se ukora, ubundi leta ibanze. Nta niso, uragenda ubwe bwe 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 bwe. Ndabwira abantu. Uzi ko wabivugaga, ariko ko tuzi aho ngaho nta n'isoni ugira. Wowe urahagarara hariya mu baturanyi, abantu bose bari kukumva, ukavuga ngo nkabande. Isoni ni wowe utazigira, wowe wanga kumenya. Subiramo numve, subiramo numve. Yewe, mudugudu yambwiye ngo gare genda utanga itangazo hariya hari abaganga bari gupima abantu barwaye SIDA. Urumva, ntekereza ukuntu wirirwa usambana kuva mu gitondo we kugeza nimugoroba. None se reka nkubaze, ni njyewe mudugudu yagutumye wa gicucu, ku buryo ugenda ubwejagura ngo migozi, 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 ugakubitwa n'inkuba? Urandebera uko kiba kiri kureba. Urongera kuvuga izina ryanjye mu kanwa kawe, ahita ngucwira mu maso. Igicucu niwe njyewe ntumenyere, kandi ntuntunge urutoki mu maso ngo wankubita, gakubitwa n'inkuba itwaganije amadegede kugaburira se usanga se kunyeze buri icyana cya nyoko wanyu. Urumva nta n'isoni? Ngaho si ibeshya inkoro, ibeshya inkoro saa 2 kuri 2, mbaze nanjye, mbaze ngucapagize maze urebe. Ariko mwarengeje we, muzi ngo abagore nta mbaraga ngo bagira, ngo abagore ngo ni abanyantege nkeya, ngo abagore ngo mwabakubita uko mubonye. Umva nkubwire, nshobora kugukubita na SIDA urwaye igahita utumbuka na muganga atarabanza no kugupima n'aka n'akantu n'aka na gato. Ibeshya se wamwe, ngaho, ngaho, ngaho. Ahe, we akabona akiregura, akikoza hirya no hino, wagira ngo gafite imbaraga. Urumva wowe wambasha? Izina Migozi urumva nararitoraguye? Njyewe urumva nararitoraguye? Nakwizirikaho nkaguhambira, nkanaguhamba njyewe. Ariko ubundi Migo, uretse pe, uretse kurwana, wenda tuganire. Eh. Ubundi kwipimisha si ngombwa? Ni ngombwa, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ugende ubwejagura izina ryanjye. Uragira ngo umudugudu wose uzamenye ko ndi umurwayi wa SIDA? Uzi ko nta n'ikinyabupfura ugira? Umuntu w'umugabo nkanjye ugatinyuka ukagenda unaranga, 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 unaranga. Iyo uzi ukabimbwira gake se ntabwo nari bukumve? Erega nta n'isoni. Ubu se ubushuti bwawe bushingiye ku ki koko? Erega Migozi, nushaka ucishe make. Urabizi neza, ubushize waranterese ndakwanga. Ikintu twapfuye ni kimwe, narakubwiye ngo tugende kwipimisha, urangiza uzana impamvu. Umva, garukiriza aho ngaho. Ibintu byose nari narateguye ubukwe njye. Ariko wa mushenzi we, wowe wabujije abantu amahoro. N'uyu nguyu. Watubujije kuryama, watubujije kugira ute, ngo SIDA, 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 SIDA. Se ni ibiryo uri kuduhereza? Ni ibiki? Ariko rero bavuga ibigoramye. Oya, bakubwire Gajo. Kwanza wereka nkubwire Vida, ngize Imana nkuboneye hafi. Urumva, uyu nguyu uri kureba yatumye nangiriza amafaranga yanjye, negura ubukwe. Ubu Urumva? njyewe ikintu Arangije cyari arambwira kinzanye. ngo nitutajya kwipimisha ngo ntabwo ndi bubane nawe. Kwanza njye nawe tugomba kubana ku gahato. Njye ikintu cyari kinzanye ni ukumugubanya. Nari nzanywe no Kigubanye. kumugubanya njyewe. Ndamugubanya. Ariko kandi witonde, witonde, nubwo tuba turi gushwana n'uwanjye ushobora kuzamuka gato do nshyi, nkahita nkunyuza mu mazuru. Oya, ntaribi, ntacyo bitwaye niba muri kumwe ntari. Ahubwo njye nari nzi ko kari konyine, nkahita nza nkakagubanya. Cyane rwose, turi kumwe n'undi munsi utazigera ukina no kuvuga ngo uramugubanya. Ariko nawe Gajo, twumvikane, njye nawe tugomba gusubira mu murongo neza. Rero kumbwira ngo kwipimisha ngo sida, sida ntabwo bayirya, ahubwo umuntu agomba kwiga ukuntu azajya abana nayo. Ariko kugira ubyemere, nubwo nakiga uko mbana nayo, ntabwo nazigera mfata ibinini bya sida. Reka reka, kiriya kinini wowe banywa bafashe muri kositara, kikagukaraga, kikagukaraga, kikagukubita hasi nk'umurwayi w'abadayimoni, wari nkawe wakinywa? Wabwiwe n'iki ko kigukaraga kikagukubita hasi utarakinywa? Nabonye umuntu uyirwaye ari kukinywa, ye baba we, yabize icyokeri. Ndavuga ni se bigenze biti? Niyo mpamvu wari unteje imbeba se zije kungubanya. Ndakareka zitonde. Imbeba ni wowe wamuhirimbiriwe, ntunyite imbeba. Nubwo uri kumwe na chéri wawe akurekuyeho gato, nahita nkugubanya. Naho kuvuga ngo ibyo binini, migo njye ruriya runini sinarunywa. Aho kunywa ruriya runini nagenda nkagura Taraki Musanze cyangwa urumenesha, turiya tuyoga twa turuwasi, nkatududubizaho kugira ngo njye kwicwa na biriya binini. Yego rata vida, tunganya ububwa nuko duhuje ikibazo. Nanjye kiriya kinini kirutwa na Taraki ya 300. Si ibyo mba mvuga se. Nayigura nkamenya ko nayinyweye, nakandika 8, nakandika 7. Akuse shaka, mwebwe mbona mwatije akaduruvayo mu mudugudu wanjye, mwirwa mubangamira abaturage, bimeze bite? Niko se Gaju, wowe itangazo bakubwiye ngo utange waritanze? Naritanze. Cyangwa urahanga uruhagararanye n'ino misure? Umusure niwe wasongosoye umutwe wa gisongo. Uraza uvuga umusure wasomyemo sida wagihwenene we. Ariko rero nyambwana muyobozi, nako bwana muyobozi, itangazo ryo twabyumvishe kabisa, ariko ikibazo ntabwo turakaraba. Ugiye kwinyuza mu rugo nkarabe ninyuzeho utuzi, ariko se nshobora no kutagerayo vuba, nkabanza nkacariya ku kabari nkanywa Taraki, nkabanza sida yanjye nkayica intege, noneho bansuzuma byibura bakayinsuzuma ituzuye yose. Yego rata vida, nanjye nibyo nabwiraga mama Gasikiri. Uzi kiriya kinini gifite urutwe nk'urwa gasikiri, iyo wakinyweye kikagufata, kiragukonyora, kikakugoronzora, kikakugoronzora, ibintu byose kikabigira gutya gutya, umuvuduko kuwundi, umuvuduko kuwundi, niko amaraso agenda yibaransa, yibaransa, yibaransa. Icyo kinini rero aho kukinywa narinda mpfa nagiye no kwipimisha. Aha kirakugubanya, kikaguha nyoko na nyoko wanyu, amanyasha akavaho. Mwiriwe. Ariko ahubwo ngenje mbwiye madamu ngaza nkurikiye. Ariko kiriya cyorezo ni kibi, icyorezo ibaze ko cyatumye inda yanjye imvaho, ubwanwa burapfuka n'amenyo asigaye akuka. Yewe, u Rwanda rwapfushije ruhagaritse, nako rutambitse. Akusha mujya mwibuka ko muri abanyarwanda? Sundi uwabyandikira ngo abataransiferi bikamvira mu gihugu cyanjye. Ako abantu barabingingira kujya kwivuza koko, ntabwo ari ibizima byanyu muri kugenda gushyira mu biganza byiza, mwanga kujya kwipimisha sida. Njye nanabishyura nkakora igishoboka cyose, ariko mukipimisha sida. Hakuzi ko mwasaze, zanirwa mbabwira, mbabwira, mbabwira n'iki nacyo cyagaju nacyoreje ngo kijye kugira gutanga itangazo nyine, nibyo mbavuga, urumva, cyangwa kujya kuritanga none uruhango ruhagaze namwe. Uzi n'ikindi, njye ntabwo nyiri kuvuga ngo ndabayoboye, ndi umutegetsi wanyu. Gaju, uzi n'ikindi, plan C. Paka umuyobozi w'icyurutse sha. Dare ngo biratinye sasa. Miguru mbere, maguru. Fiti fiti fiti, miguru mbere. Tugende turabapima ku gahato. Gaju na Gasikiri yo baduha ibyishimo byuzuye. Chini ya ulisi, hasi. Hasi, Gaju chini. Wabasanga kuri channel Amaboko, ku mutwe. yabo yitwa Muremera kujya kwipimisha cyangwa? Gaju, egera byegera. Jesus is Lord. Uzi n'ikindi, twemeye kujya kwipimisha. Action. Umusore niwe wasongoseye urutwe wa gisongo. Uraza ubunza ubugambo, ibyo wamutumye wamutumye kuma. Wagicucu. Cyari. Uraza unyita umusure. Action. Umusore, ongera. Action. Umusore niwe wasongoseye urutwe wa gisongo. Uranyumvira ngo karaza kavuga ubugambo. Wa gicucu we se uri kuvuga imisure ya nabivanze gasiba. Wagicucu we.